Writer. Uyu ni Sia, ati "Unstoppable" cyangwa se udahagarikwa. Genderaska Bruce nk'ibisanzwe. Nzamwenyura kubera ko nzi icyo bisaba kubeshya uyu mujyi. Ibi nzabikora guhera izuba rirashe ndetse no kugeza bwije. Rero nzajya nkubwira ibyo nshaka ko wumva, maze ninkenera kurira niyambare rinete zanjye, kubera ko nzi neza ko nta gihe nabikora ari cyo. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke uko nkomeye. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke uwo ndi we. Udahagarikwa, ndi nk'imodoka idafite feri, ndi udatsindwa, ndetse buri mukino wose ndawutsinda njyewe, kubera ko ndi umunyembaraga. Ntabwo nkeneye bateri ngo mbe ndi muzima, ndetse nifitiye icyizere. Ndi udahagarikwa uyu munsi, udahagarikwa uyu munsi, ntawampagarika uyu munsi. Ndi udahagarikwa uyu munsi. Nzajya mbabara maze ngende ndire njyenyine. Nta na rimwe uzigera ubona ibyo nahishe, bya bindi nahishe kure uzabibona. Ndabizi koko, narabyumvishe ngo ureka amarangamutima yawe ukayagaragaza, ngo nibwo buryo bwo gutuma ubona inshuti nyinshi, ariko njye ibi ngibi bintera ubwoba. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke uko nkomeye. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke njyewe wa nyawo wundi we. Udahagarikwa, ndi nk'imodoka idafite feri, ndi udatsindwa. Erega buri mukino wose ndawutsinda, kubera ko ndakomeye. Ntabwo nkeneye batiri ngo maze mbe ndi muzima. Nifitiye icyizere, ndi udahagarika uyu munsi. Uyu munsi ntawampagarika, uyu munsi ntawampagarika, uyu munsi ntawampagarika, kubera ko ndi udahagarika uyu munsi. Uyu munsi ntawampagarika, uyu munsi ntawampagarika, ndi udahagarikwa. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke uko nkomeye. Nzambara ingabo yanjye maze nkwereke njyewe wa nyawo wundi we. Udahagarikwa, ndi nk'imodoka idafite feri, ndi udatsindwa, ndetse kandi buri mukino wose ndawutsinda, kubera yuko ndakomeye. Ntabwo nkeneye bateri ngo mbe ndi muzima. Nifitiye icyizere, ndi udahagarikwa uyu munsi. Uyu munsi ndi udahagarikwa, uyu munsi ndi umuntu udahagarikwa. Uyu munsi ntawampagarika, uyu munsi ndi udahagarikwa. Uyu munsi ntawampagarika, uyu munsi ndi udahagarikwa. Uyu munsi ndi udahagarikwa, uyu munsi ntawampagarika. Writer.